Kaze murakaza, kaze muri beza, muje tubakumbuye horama ego. Ingo murabani wacu, ashitsi bahire kaze neza. Ingo murabani wacu, ase tubakeza hamu muhanga. Ingo murabani wacu, mutagatifu ohereza roho wawe byose bibe bishya sizamure guhinduka dusabe mana myekeje abakwemera roho mutagatifu turagusaba kubwirizwa nawe ukunde bitunganye no kunongerwa nawe iteka ku bwa Yesu Kristo umwami wacu nihubaho Imana Data Umwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka nihubahwe n'ubu n'iteka ryose turagusingiza dawe mana yacu turagushimiye cyane ko abanye natwe mu bihe byose byatambutse atari uko turi beza turagushimiye cyane ko wateguye nk'imana yacu natwe tukaba twakwitabye karamiye kubera kuri imana yacu tukaba umuryango wawe uraduhuje kubera ko waturindiye mu mpande zitandukanye uyu munsi washimye guhuza umuryango ungana gutya dawe mana yacu twemera uhuza n'imitima yacu yinde guhuzagurika utwemere duhe gusangira nawe iki kigoroba kubera ko aricyo twifuzaho waraduhuje kugira ngo dusangize ku byiza byawe aya masaro twemerere mwamuze uterane natwe urukana imbaraga z'abari wowe utegeka wegera abasangwa aha hantu wegera abagere mu rugo aha hantu wegera ibiga abari bubashe kuganira amagambo meza aha hantu y'urukundo utwemerere twese uhuze imitima yacu kugira ngo dusangire nawe muri iki kigoroba turagusingiza twese mana yacu tuzaza twahinga ibijumba twanitabira tuzataranga se tubategereza izuba tuba turi muri ibyo ngibyo none rero muri kano kanya tubonye abashyitsi baje baje muri uru rugo kuko rutahitsewe nk'intore y'umuryango turagira ngo tubarize cyangwa se uganire n'umusaza Nestori umubaze amagenzi yiwe iteka ryose yego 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 kugira ngo intore zize zitugana tuzakire neza numara kuruhuka nk'uko nabibonye ariko ndi gutekereza ko mu gihe tukivugana hari intore ntabwo nakwakira hari akazuba kava ndetse n'akavura kagwa icyo gihe byose umubiri wacu urabishaka hagati yabo rero intore rero tuba twaratoje umuco wo kugira ngo twakire abashyitsi intore zacu zije zigana umuryango wa Nsengimana sanze muri ibi byishimo muhiga munahigura mwaradutumiye rero kuko imiryango yacu isanzwe ibana neza natwe dusanga tutaza kuba twifatanya namwe muratwemerere rero twifatanye ariko muri ibi birori byanyu ari nabyo byacu natwe mukaba mwadushyira ku mwanya tugasabamo ijambo tukabagezaho icyifuzo cyacu umwanya urawufite nk'uko rero tuje muranatwakiriye kandi
ntabwo twaje natwe imbokoboko mwaduhaye ubutumire natwe rero dufite urutoki twarenze kugira ngo banzanire ikibindi kimwe bakibashyikirize tutaza kuvugira ku nzoga zanyu gusa ahubwo natwe twaje kubatwirera ngo rero mutwemerere iki kibindi rano muri ibi byishimo murimo yego amashyi n'impundu n'izo kandi azadutwerera none tubonye badutwerera bana ipfundura nawe ukaba wumva uko imeze amaze nyisogongeye yariye mbanze none none yawe ni mu masaka adahiye numutsamu zira kwitsemura witsemuyeho wa butari wo ariko yemwe nibyo da kamasaka arahiye eh arahiye cyane bayize neza ryo kuri pe merera nyine tukabagezaho icyifuzo cyacu ryo kuri rwose tubahe umwanya eh murakoze cyane babyeyi bacu rero kuko dusanzwe tubana neza mu rukundo no mu mahoro jambo n'izyanje amaguru nayanje muryango rero wakabarisa furujanse bambwiye uti genda uge kwa Sengimana bariya dusanzwe dufitanye urukundo mu minsi ishize rero bakaba bafite abana rero baje mu kugendagenda mu bimina baza guhura bahuza urukundo bahuza imitima bahuza n'isambu muri ibyo byose rero bamaze guhura ariko bahura nta ruhushya twabahaye nta ruhushya namwe mwabahaye muratubabarire rero abana kenshi dukunda gucumura ariko imbere y'ababyeyi imbabazi zirahahwa ndakeka rero nawe uwo muco mukiwufite w'imbabazi aho muratubabarira n'ukuri nta kibazo kirimo abo turi kumwe bagize amashyi tubishimye ubwo rero tuhawe imbabazi twongeye kuba abana mu rugo ibyo turabyishimiye ubwo rero twabagezaho icyifuzo cyacu umuryango umaze guterana ukabona ko abana bagize urukundo ariko rutanyuze mu nzira neza wabitekerejeho rero bifuza ko kuri uyu munsi wazaza ugasobanura ibyo urwo rukundo tubigenza kuko dusanze namwe mwariteguye uravuga uti reka tujye kwa Faraswa tunyuze ibintu muri gahunda nuko rero icyifuzo cyacu kuko twadusanzwe mu minsi ishize tugenderana kandi hari ibyo twababwiye ariko tubibabwira nanone imiryango idateranye igihe ni iki kugira ngo tubibabwiye tukaba rero twaje mu by'ukuri gusaba ndetse no gukwa umugeni wa hano nk'umutwemerera ariko uko mwaduhaye imbabazi n'ibindi byose murabitwemerera ababyeyi bacu rero niba mutisubira muri butubwire ariko kandi tubizeyeho ko muhorana impuhwe muhorana urukundo mutaza kwisubira uwo dusaba rero ni uwitwa Josephine Murekatete aramutse Seraphine Murekatete aramutse rero nta zindi mbogamizi mwaba mubifitemo mwatubwira kugira ngo tutaza kuvuga menshi murakoze arashyira kure akora ni story ubwe bari mu ishuri kandi nk'uko uranze ni intore y'umuryango ari mu ishuri none ugize uti ndasaba umugeni sinjye nta umugeni ukiko umugeni rero igihe atarangiza amashuri ngo arangize amasomo kiba ari ikibazo kandi ikindi nacyo urabambwiye abana banjye umuryango wacu tubyara abana amazina yose yitiranwa hari igihe rero ahuko nduzi ndaha ndi intore y'umuryango uyu ni umuryango uhora ugana intore za Sengimana
batekereza ko muri iyi minsi ndetse abo bageni bose ushaka kuvugana batanze. Ubwo rero ku mwanya rero wawe utekerezaho hano kuko n'abatanze bari no mu ishuri. Abari mu ishuri ni bo beza twafatanya kubuyishyurira Minerivare dore ko iyo bari ingumi. Nuko nuko rwose ndatekereza rero ko icya kabiri ubwo nakubwiye barikiranwa. Hari abarangije kwiga ndetse bafite n'imirimo hano mu rugo kandi tubigejeho twese. Buri wese nareba ufite umurimo hano mu rugo, afite isuka arahinga, afite n'ikaramu ndetse kuko iyo ahinga no kwandika aba yandika. Ubwo rero ni ukuvuga ngo njye hano ntabwo ndi intore y'umuryango idafite ibyo nyankora bivuye mu matsinda bitagomba kwandikwa. Kuri ibyo ndikwa nandi rero intore zanjye mfite hano mu rugo. Nyakubahwa rero tuganira duhura kandi duhuza. Sindi buguhe rero umukarani wanjye ubu noneho ari njye uzasigara ntagira umukarani. Ikindi usanze utari gutora mu bo bategura gukora amatsinda ngira hano n'abanyiraminani kuko umuryango wacu imiryango yacu iritirana sibyo. Hari n'abanyiraminani abo rero bari mu mirimo. Nyakubahwa rero kugira ngo nirwe nkujyana hirya no hino wakandira hano ubwo ngiye no kwicara kuko ndakweruriye sengisha kandi niko meze uranze ni intore y'umuryango. Bakunda gukora bari mu mirimo ni ba nyiraminani natwe rero udakora ngo ntitwamukenera rero kandi namwe bakorera iminani yo nubwo biteranwa bakaba bitwa ba nyiraminani. Mwunyemereye ibyo mwantegeka byose naba nizeye kubibona. Ndumva rero uwo dushaka natwe ni ukora waba ari umunebwe tuzi ko muri uru rugo nta n'umunebwe ubamo natwe ntitwaza kumushaka. Muratwemerere rero yaba yiga yaba akora ariko natwe turashaka gukora kandi uzadukorera neza. Ndumva rero mwongere mwibukiranye n'umuryango ashobora kuba hari icyizere kiri ku ijana ku ijana ko yaba hari kandi uwo dushaka nyine ni ugukora. Uko barisa ariko aho utari kurasa no kunaguye ko nagiye nkeneye mu itsinda ryanjye gukora no gukorerwa none ugize uti ni ngombwa. Iyo ngukunze mba ngukunze, iyo ngushaka mba gushaka. Nyakubahwa reka nkwereke uko nsaba uko unyifujeho ntekereza ko no nk'uko ndi intore y'umuryango hariya hari intore y'umuryango iri hariya abageni ifite ariko nakubwiye ko abo natanze ntongera kubatanga kabiri. Sinjya ntanga abageni kabiri ntanga umugeni umwe. Ndatekereza ko rero intore z'umuryango ziri kubyumva abo bageni mfite banjye hano bifuza ari abo natanze ari abo ntatanze bivuze kunsubiza inyuma abashimye hano ariko nakubwiye ko nimba narabatanze sinjya ntanga kabiri. Kabazi urebe intore z'umuryango ntabwo zijya zitanga kabiri. Nyamuneka nimutambukire mu kwishima izo ntore nziza ubone naguhakane aho ntabwo ari uriya rugo ntabwo ntiyagukunze kuko aba yaje akakwegera akakuramutsa ntabwo yagukunze. Ubwo hari ikindi kindi buriya hari undi ariko umenyawasanze yake yabayeye hano mpurana ibyishimo muri uru rugo rwose. Nuko nuko rero naho ubundi ubwo wishimye rero ihinda n'intore mwazanye tugushimire kuko icyo waje unsaba rwose ntabwo nagusubiza inyuma iyo umuntu aje kugana uramwakira. Ariko nyine icyo navuze cyake indi mana itubuza n'ubundi sinakora ubujura hano ntabwo uri kwiba kandi ari ngira ukuguha kuva nava imahanga rwose ngira ukuguha ntabwo uri kunyiba sindigera niba izi ntore z'umuryango wa Francois ntabwo zijya zikora iryo kosa cyane cyane ari urukundo rero mu rukundo. Ariko urifuza icyo ukora kindi wambwiye nta buriganya bubamo urifuza iki nzi yuko ufite
abakobwa benshi aba uyu ngu yavuye mu mahanga none ahangaha icyuma nicyo kimuzanye kandi aguye kubika none se njye gutesha umuntu yarabafashije ndi yuko ari benshi mwohereje mu mahanga uwagufasha wa muri ibyo akazarangiza amasomo umukazajya mwabonana urabizi ko nange bagenda bafite reka no kugujyana bagenda bafite hano barahari Ntore muryango komeza umuryango ndawufite komeza ubwo mwa yabankunda ni benshi mboni yawo rero witegeze neza noneho ba nibabaje bose turaza kureba Ndishimye kandi ndanezerewe cumijwe nyine ijana ku ijana ndagira ngo rero babatwazi banjye banyegereze nshime nshimire rwose uyu muryango utugabiye ukagutugiriye neza kandi uhora koko utugirira neza iki kibindi nacyo rero irango urabona ko gikara ngo rebe yakuba cyane ngo kirakarangiye kandi kuko ndanagishije nishimo rero baduhaye kuko ubwo ibindi birazanye umuhindo nibwo ngo yaje muryango rero namwe ko umugeni ari nyiraminani kandi natwe turabizi ntabwo rero twasaba umugeni nta minani dufite ndagira ngo rero banzanire iminani ya mbere umukobwa nyine n'uwakubowe banzanire iminani ya mbere rwose munyemerere rero naho yakoraga si ibyo gusa nanone gira ngo nubundi turakwa hano rero urwuri rwacu rwegeranye n'urwanyu ngira ngo uko tugomba kubakwera murabizi nuko njya mu rwuri ibikoresho byose bijyana na ziriya nka ruriya rwuri ni runini zizakenera
amazi zizakenera kwahirirwa ibyo byose tubibashyikiriza ibi rero ni ibikoresho bizafasha kugira ngo zizabashe kubaho neza uburyo bwose bushoboka nyirasenge kugira ngo hafi niho umurimo mwamushinzwe mufashe gutya baduhaye igikundiro ndetse baduha